tumenye bibiriya iki ni ikiganiro utegurirwaga dr bernard mackie ukagezwaho na transworld soma kandi wite bibiriya usobanukirwe ijambo ry'imana uraho neza nshuti muvandimwe uteze amatwi ikiganiro tumenye bibiriya amahoro y'imana ni abane nawe kaze muri iki kiganiro ugezwaho nange parufe ntambutse ubwo duherukana nakubwiye inkuru ya hagari uko yahunze sara kuko batari babanye neza bitewe n'uko sara yamugiriye ishyari kuko hagari yari yarabyaye nyamara sara yarabuze urubyaro ndetse nashoje ndi wo nkubwira ibya kanani igihugu imana yasezeranyije Aburahamu n'urubyaro rwe uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyo gukebwa cyangwa gusiramura nk'uko bamwe mu bivuga ese byatangiye ryari ese byasobanuraga iki ntuge kure y'inyakiramajwi mukanya ndaguha ibisubizo byose kuri ibyo bibazo komeza gufashwa mu izina rya yesu kandi wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzabaha igihugu cy'ubusuhuke bwawe igihugu cy'i kanani cyose kuba gakondo yiteka nanjye nzaba imana yabo itangiriye bice cumi na n'abirindwi umurongo wa munani imana ibwira aburahamwe ibyo izakora imana iravuga iti nzakororotsa cyane nzatuma amahanga agukomokaho kandi nzakomeza isezerano ryanjye nawe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho kandi nzabaha igihugu cy'ubusuhuke bwawe igihugu cy'i kanani cyose kuba gakondo yiteka imana yagiranye isezerano n'aba bantu kandi ni isezerano ridashira kuko atari isezerano rishobora gupfa guhinduka nta n'ubwo isezerano rishobora kurangira gutyo gusa imana ntabwo yabahaye imyaka mirongo icyenda n'icyenda yo gutura mu gihugu gusa nta gahunda imana yabahaye ubuturo bwiteka abaheburayo babaye mu gihugu ibihe bitatu kandi cyari cyabo ariko ikintu cy'ingenzi ni uko bakibayemo mu gihe hari ibyo bagombaga kubanza kuzuza icya mbere imana yabatumye mu gihugu cya Egiputa kandi bagitataniramo bagiye ari umuryango w'abantu hafi mirongo cyenda bavayo bamaze kungana n'abantu imiriyoni n'igice bongiye kuvanwa mu gihugu cyabo bajyanywaho iminyago i Babuloni kuko basenze ibigirwamana kandi ntibumbire imana ubona kandi bongeye gukurwa mu gihugu cyabo aho bari nko mu mwaka wa mirongo irindwi ubwo bangaga kwemera mesiya ariko noneho ntibongeye kugaruka ukundi imana yari yaravuze ko bazavanwa mu gihugu gatatu kandi ko bazongera kugaruka gatatu bagarutse kabiri ntabwo nemera ko ukongera kugaruka mu gihugu kwabaye ubwo bagarukaga ubwa kabiri mbifata ko bishaka kuvuga ko batazongera kugaruka ukundi imyaka ibihumbi izaba ubwo imana izabateraniriza hamwe ikabagarura mu gihugu imana yongera kubwira buri amiti nawe uzakomeze isezerano ryanjye wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho kugeza igihe cy'ibyo byose iri ni ryo sezerano ryanjye muzakomeza riri hagati yanjye namwe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho umugabo wese muri mwe azakebwa muzakebwa umunwa w'ibyo mwambariye kizaba ikimenyetso cy'isezerano uryanga inama utangira cumi na karindwi umurongo wa cyenda kugeza ku wa cumi na rimwe gukebwa cyari ikimenyetso cy'isezerano abisiraye ntabwo bakebwaga kugira ngo babe mu isezerano babikoraga kuko bari bafite isezerano ryavuye ku mpana gukebwa bigereranywa n'imirimo myiza kubizera muri iki gihe ntabwo ushobora gukora imirimo myiza kugira ngo ukizwe ukora imirimo myiza kubera ko wakijijwe ibyo bitandukanye n'ibyo mu isi nyiri umwana muto ndagiraga ibibazo byinshi ariko ikintu kimwe cyashoboraga kundinda kuba umugome cyangwa se umuntu mubi cyane kwari ugutekereza data naravugaga nti kubera ko ndi umwana wa papa sinshobora gukora ibi cyangwa kujya muri biriya Nahagarikaga kujya mu bintu bimwe kubera data rero ntabwo nabuzwaga kuba umwana we kubera ko ntakoze ibintu bimwe na bimwe kuko kera nari umwana we ikintu cyatumaga urubyaro rwa buramu baba mu isezerano ntabwo ari ugukebwa ariko gukebwa cyari ikimenyetso gihamya iryo sezerano umuhungu wese muri mwe uzaba amaze iminsi umunani azakebwa bigeze ibihe by'ingoma zanyu zose uzaba avukiye mu rugo rwawe cyangwa utari uwo mu rubyaro rwawe waguzwe n'ifeza n'abanyamahanga itangiriro cumi na karindwi umurongo wa cumi na kabiri waba umaze kubona ukuntu ivuka rya yesu ryanditswe amategeko yose yuzuye mu buryo bwuzuza iby'ivuka rya kana yesu byanditswe ko yari mwene aburahamu mwene dawidi yari muri urwo rubyaro kandi ku munsi wa munani yarakebwe yari yavukiye munsi y'amategeko paul arabivuga mu bagaratiya ibice bine umurongo wa kane uvukira mu rugo rwawe n'uwaguzwe igiciro bakwiriye gukebwa kandi isezerano ryanjye rizaba ku mibiri yanyu riba isezerano rihoraho itangiriro cumi na karindwi umurongo wa cumi na gatatu ikindi gukebwa ni ikimenyetso cy'isezerano ntabwo bagenzaga batyo kugira ngo bahabwe isezerano imana yari yaramaze kugirana nabi sezerano ndizera ko ushobora kubona ko gukebwa cyari ikintu cy'ingenzi kandi biracyakorwa kugera kuri uyu munsi abantu benshi batekereza ko bagiye mu rusengero cyangwa bakabatizwa bazahita bakizwa oya si byo mwene data ntushobora gukora ibyo ngo nibwo uzakizwa niba ukijijwe uzakora byombi ushobora kujya mu rusengero kandi ukanabatizwa ariko ntubikora kugira ngo ukizwe kandi umugabo utakibwe umunwa w'icyo yambariye azakurwa mu bwoko bwe azaba yishyu isezerano ryanjye itangiriro cumi na karindwi umurongo wa cumi na kane kuba hariho abantu bamwe batubashye ntibatekerezaga ku isezerano uko kutubaha byasobanuraga ko bagombaga gushyirwa ku ruhande ariko kubera ko isezerano ryari iry'ubwoko bwose nta muntu n'umwe wishe iri sezerano imana yari yarahaye aburamu n'urubyaro rwe ruzakurikiraho ni isezerano rihoraho umuntu utarubahaga isezerano yakurwaga mu bandi ariko isezerano rikagumaho aha niho byaberaga byiza imana yongera kubwira buramiti saraye umugore wawe ntukamwite saraye ukundi ahubwo ujye umwita sara itangiriro ibice cumi na birindwi umurongo wa cumi na gatanu izina rye ryari saraye imbere ariko ubu ryahindutse sara nanjye nzamuha umugisha kandi nzamuha umwana w'umuhungu kuri we nzamuhe umugisha koko kandi azaba nyirakuruza w'amahanga abami b'amahanga bazakomoka kuri we itangiriro ibice cumi na birindwi umurongo wa cumi na gatandatu niba rero umusaza Aburamu agiye kuba sekuruza w'amahanga sara na we yagombaga kuba nyirakuruza w'amahanga maze aburahamu arubama araseka arebaza ati mbese umwana azabyarwa n'umaze imyaka ijana avutse kandi na sara umaze imyaka mirongo urwenda azabyara tangiye cumi na karindwi umurongo wa cumi na karindwi umusaza aburahamu araseka uku ni kwari guseka ko kutizera ntekereza ko kwari uguseka ko kugaragaza umunezero w'ukuntu ibyo bizasohora ndizera ko nawe ibintu nk'ibyo bimaze kukubaho twese mu buzima bwacu imana idukorera ikintu cyiza tukumva twakwisekera gusa ukabona nta kindi kintu washobora gukora ataruguseka iki cyari ikintu kitigeze kumvikana kuko inda ya sara yari yaracuze kandi Aburamu yasaga n’uwapfuye waba umaze kumva uko paul abivuga nk'uko byanditswe ngo nakugize sekuru z'amahanga menshi imbere y'uwo yizeye ndetse imana izana urupfu agahamagara ibintu bikabaho bitarigeze kubaho niwe wabashije kwizera ko ashobora kuzaba sekuru z'amahanga menshi ku byari byarahaniwe uko niko urubyaro rwawe ruzangana rero nuhagarike kwizera kwawe ufate ko umubiri wawe utarapfa ubwo yari amaze imyaka ijana cyangwa se gucura ya Sara ntiyishe isezerano ry'imana mu kutizera ariko yakomeje kwizera akomeza gushima imana kandi arabyemera icyo yasezeranijwe yashoboye no kubigeraho nicyo cyatumye aburahamwe abarwa nk'umukiranutsi abaroma ibice bine umurongo wa cumi na karindwi kugera kuri makumyabiri na kabiri aburamu yizeye imana kuko yari yaramukoreye ibikomeye nubwo Aburahamu yari yaratekereje nk'umwana w'umuntu bikamutera kubyara ishimayeri umwana utari mu isezerano ry'imana aburamu abwira imana ati icyama ishimayeri akabaho ari imbere yawe itangiriro cumi na karindwi cumi n'umunani Aburahamu aravuga ati nyabunamana uyu mwana muto wakuriye mu rugo rwanjye aburamu yari ashyize umutima kuri ishemaheri hari hashize imyaka cumi n'ine ubwo yirukanaga ishemaheri ndatekereza ko aburamu atongeye kumubona ukundi mwene data sinzi icyo watekereza kuri ishemaheri yari mwene aburamu kandi aburamu yaramukundaga byari bibabaje gutandukana na we kandi birumvikana aburamu nk'umubyeyi yumvaga kumbuye umuhungu we ishemaheri nshobora gutekereza ko Aburahamu yagize ibibazo byinshi yibaza ati nako zikosa rikomeye kujyana ahagare ushobora kubona ko Aburahamu yari ababajwe n'icyaha gusa ariko kandi tubona ko icyaha cya Aburahamu cyazaniye igihugu ibyago mwene data icyaha ntabwo ari akantu gato cyangwa se akantu ushobora gukinisha ntimuyobe imana ntintegurizwa izuru kuko icyo umuntu abiba cyo azasarura aba ibice bitandatu umurongo wa karindwi umuntu ntashobora gusarura icyo atabibye asarura icyo yabibye hano turabona ibyo Aburamu yasaruye ati icya mishimayeri akabaho ari imbere yawe Imana iramusubiza iti ahubwo sare umugore wawe niwe uzabyaraho umuhungu uzamwite isaka nanjye nzakomeza isezerano ryanjye nawe ngo ribebe urubyaro ruzakurikiraho isezerano ridashira itangiriro cumi na karindwi umurongo wa cumi n'icyenda mu yandi magambo imana iravuga iti oya ntabwo mwemeye ibyo si byo ntuvuge ko imana yemera kugira abagore benshi ngo kuko tubona byanditswe muri Bibiliya ngewe ntabwo ari uko mbibona namba kandi ibya ibyayishimaheri ndakumviye dore muhaye umugisha nzamwororotsa mugwize cyane azabyara abatware cumi na babiri kandi nzamuhindura ubwoko bukomeye ariko isezerano ryanjye nzarikomeza na isaka uzabyarana na sara mu gihe nk'iki cy'umwaka utaha kuko aricyo nashyizeho itangiriro cumi na karindwi umurongo wa makumyabiri kugeza ku murongo wa makumyabiri na rimwe imana ikomeza isezerano ryayo yatanze Imana ntabwo yananiwe gusohoza ibyo yari yavuze ahubwo yabikoze nk'uko yabisezeranije yavugaga nk'aho kera isaka yavutse kandi ari kumwe nabo rivuga ibitariho nk'ibiriho kandi bishobora kuzaba nko mu mwaka utaha Imana rero kuvugana nawe irazamuka ivaho aburahamu ari itangiriro ibice cumi na birindwi umurongo wa makumyabiri na kabiri mu yandi magambo yabwiraga aburahamiti wowe reka kugira ikibazo tuza imana yamaze kubyemera kera mwene data hariho ibintu ukomeza gusaba imana rimwe na rimwe ugashyiramo imbaraga ugasenga kandi kera byaramaze gusubizwa ariko igisubizo gisa na oya kitagaragara imana ibwira aburahamiti rekeraho birahagije ntibongere kubitekereza ukundi ntabwo nshobora kubyemera kandi simba itekereza imana yashakaga gusubiza ibindi byifuzo bya burahamu tubona ko imana yumvise amasengesho ya burahamu ni ukuvuga ko mu isezerano ryayo yavugaga isaka atari ishimayeli byari byarategetswe kera aburahamu yagombaga guhagarika kuguma guhindura gahunda y'imana abantu benshi bakomeza gusengera ibintu bimwe imana idashaka no kumva cyangwa ngo ibisubize rimwe na rimwe ngerageza kubwira abantu ko batagomba gusengera ibintu bimwe na bimwe kuko ntekereza ko hari igihe imana nayo iba ikeneye gufata umwanya wo kubyumva no kubisubiza ajyana ishimayeri umuhungu we n'abandi bose bavukiye mu rugo rwe yaguze ifeza ze umugabo wese wabo mu rugo rwe Abakeba kuri uwo munsi uko imana yari yamutegetse aburahamu yari amaze imyaka mirongo urwenda n'icyenda avutse ubwo yakebwaga umunwa w'icyo yambariye ishimayeri umuhungu we yari amaze imyaka cumi n'itatu ubwo yakebwaga ku munsi umwe aburahamu akebanwa n'umuhungu we ishimayeri n'abagabo bose bo mu rugo rwe abaruvukiyemo n'abo yaguze n'abanyamahanga bakebanwa na we itangira icumi na karindwi umurongo wa makumyabiri na gatatu kugeza ku wa makumyabiri na karindwi gukebwa ni ikimenyetso cy'isezerano ry'imana na naburahamu umuntu ashobora kwibaza kubera iki ikibashyizemo ishimayeri ese imana ntiyari yarasezeranyije aburahamu ko ishimayeri azaba ishyanga rikomeye ishimayeri rero yakebwe kimwe n'abandi ku bw'iryo sezerano ariko si we imana yari yarasezeranyije aburahamu bwa mbere ntabwo mesiya yari kuzava muri ishimayeri udafite isezerano rishya ushobora kwibaza impamvu igice cya cumi n'umunani n'igice cya cumi n'icyenda cy'igitabo cy'itangiriro byashyizwe muri bibiriya birasa n'aho bitandukanye cyane n'amateka y'aburahamu bivuga ku kurimbuka kwisodoma na gomora igice cya cumi n'umunani nicyo gice kirekire imana ibwiramo aburahamu kwirimbuka rya sodoma na gomora hanyuma tubona aburamu asaba imbabazi kubw'imijyi yo mu kibaya iri ni isomo ry'ubuzima bw'umukristo wese wakijijwe ubuzima bw'ubusabane n'imana ariko mu gice cya cumi n'icyenda hepfo batubwira ibya sodoma na gomora ndetse na roti tuzabonamo kandi icyo nashobora kwita ubuzima bubi cyangwa se bubabaje byose bitewe n'icyemezo cyari cyafashwe ikibabaje ni uko dufite abantu b'ubwo buryo bubiri mu bakristo kugeza uno munsi bamwe babayeho ubuzima bw'umugisha abandi babayeho ubuzima bwanduye hariho bamwe bamaze kuruhama bamaze kuva mu buntu bw'imana ntabwo nshobora kuvuga ko bataye burundu agakiza kabo ariko kandi hari icyo batakaje nk'uko paul abivuga ngo barakijijwe ubwe azakizwa nkukuwe mu muriro abakora ba mbere ibice bitatu umurongo wa cumi na gatanu Uwiteka abonekera aburahamu kuri bya biti byitwa imyeroni byamamure yari yicaye mu muryango w'ihema rye ku manywa y'ihangu yitangiriye ibice cumi n'umunani umurongo wa mbere aburamu yari atuye munsi y'ibiti byamamure kandi yari ashaje muri icyo gihe yobora amaso abona abagabo batatu bahagaze imbere ye ababonye ava mu muryango w'ihema arirukanka arabasanganira yikubita hasi itangiriro cumi n'umunani umurongo wa kabiri wamenya ko aburamu yari afite umutima wo kwakira abashyitsi aburamu yari umunyabuntu yari umuntu uzi kwakira abashyitsi aravuga ati ndahatabuje niba nkugiriyeho umugisha ndakwinginze we kunyura ku mugaragu wawe ahubwo bazane utuzi mwoga ibirenge muruhukire munsi y'igiti itangiriro cumi n'umunani umurongo wa gatatu kuri twe ibi bintu birasa ntibyadutangaza uburyo yabakiriye akabuza n'ibirenge ntidushobora gukora nk'ibyo Aburahamu yakoze muri iki gihe cyacu ariko uyu wari umuco wakorwaga kera wibuke ko umwami Yesu mu cyumba cyo hejuru yogeje ibirenge by’abigishwa be kandi harimo isomo rikomeye mu buryo bw'umwuka hano aburahamwe aravuga ati mwoga ibirenge kwambura inkweto maze ukoza ibirenge by'umushyitsi cyari ikimenyetso cyo kumuha ikaze umwereka ko umwishimiye ntekereza ko uwo ari umugenzi mwiza cyane ndetse n'ubu hari abashobora kubigenza nk'uku kwa burahamwe cyane cyane iyo bashatse kuruhuka usanga umuntu akuramo inkweto akoga ibirenge maze akaruhukira ahantu munsi y'igiti hari akayaga keza aho uriya muntu niko yabigenje yakiriye aba bantu neza mu buryo budasanzwe kandi nanjye mbazanire utwo kurya mu ikisari mubone kugenda ubwo muje ku mugaragu wanyu baramusubiza bati ubigenze ukuvuze Aburahamu arihuta yinjira mu ihema asanga Sara aramubwira ati tunganya vuba indengo n'umucagate by'amafu meza uvugemo imitsima Aburahamu arirukanka ajya mu butyo azana ikimasa cyoroshye cyiza agiha umusongozi we arihuta aragiteka genda amavuta n'amata n'inyama z'icyo kimasa yatetse abishyira imbere yabo munsi ya cya giti bararya itangiriro ibice cumi n'umunani umurongo wa gatanu kugera ku wa cyenda ese mwebwe mu ubu atari uburyo butangaje bwo kwakira abashyitsi Aburahamu yatetse ibiryo birenze uko umuntu atekereza yafashe ikimasa cyoroshye agiha umusongozi we aragiteka nk'umukozi birumvikana ko yagikaranze neza bafashe ikimasa baragiteka cyangwa se baracyotsa ndatekereza ko bashyizemo ibirungo byose bishoboka bishobora kujyana n'izo nyama ikindi kandi yafashe amavuta n'amata byari ibiryo bidasanzwe aburahamu yagerageje kwita kuri aba bashyitsi batatu kandi tubona neza ko bari abashyitsi badasanzwe mu isezerano rishya ridusobanurira ko bakiriye abamarayika batabizi abaheburayo ibice cumi na bitatu umurongo wa kabiri uwo yari aburahamu ntiyari azi mu by'ukuri abo yakiraga mbese wowe ugeze ku ruhe rugero rwo kwakira abashyitsi no kubafata neza ese ntirwagabanutse maze umubare w’abamarayika kabinjira iwawe ukaba waragabanutse utabizi mugabo nawe mugore wateze amatwi iki kiganiro umutima wawe urakubwira iki ndizera ko hari izindi ngamba nshya witeguye gufata mu kugirana ubucuti bwiza n'imana mu ngeri zose kandi imana igambiriye kukwiyereka muri byose n’ubigenza nk'uko imana ibigushakaho reka dusenge imana ishobora byose wowe utajya ugira icyo uhishwa ushimwe imana kuko wabonye ko abanyarwanda bakeneye gusobanukirwa ibyawe binyuze muri iki kiganiro tumenye bibiriye ndagushimira kugenda urushaho kutwungura byinshi mu ijambo ryawe tukamenya aho duhagaze haba mu mibanire yacu n'abantu ndetse no mu mibanire yacu nawe turagusabye ngo uturinde satani atadutwara imigambi w'iteka umwuka wera ari gushyira mu mitima yacu tubisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu isi amen ameni inshuti yanjye kwakira abashyitsi ni ikintu cyiza nubwo biriho bigenda bicika mu muco wacu w'abanyarwanda ariko ntabwo byari bikwiriye Aburahamu yarabikoze asanga yakiriye abamarayika marike nawe ubwo atabizi ntuzacikwe n'ikiganiro cy'ejo nzakubwira uko byagendekereye umusaza amahoro n'umugisha biva ku mpana data n'umwana wayo yesu kirisito n'umwuka wera bibane nawe icyo cyari ikiganiro tumenye bibiriya niba wifuza kugira icyo ubaza kudutera inkunga cyangwa ushaka kuduha ubuhamya ushobora guhamagara cyangwa kohereza ubutumwa bugufi kuri telefoni igendanwa inomero nomero ni zeru karindwi mirongo inani na rimwe makumyabiri na karindwi mirongo cyenda cumi n'umunani ushobora kandi kutwandikira kuri paje yacu ya fesebuke yitwa tumenye bibiriya cyangwa kuri imeri umucyo fm arobaze yahukwe fpr imana umugisha